Sasa na hapa hakuna miungu Njya nkunda kubona ikosa abantu benshi bagenda bakora. Ni amakosa ariko akorwa n'abantu bose, bagafata nk'abahanzi ba secular music bakabajyanye n'aba gospel. Nagira ngo mbwire wowe uri kureba ino video, bano bantu nta hantu bahuriye, ntimukanabagereranye. Buriya njya mbona ukabona Israel Mbonyi bari kuza kumufata bakamushyira kuri table imwe na Bruce Melody, bakavuga ngo Israel Mbonyi ngo niwe mu artist urebwa cyane. Yego, niwe wararebwa cyane, ariko bakora ku isoko ritandukanye. Ikintu cya mbere, twe turi muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, igendera ku myemerere bya atari. Kandi mu gihe uzarebe nka Israel Mbonyi cyangwa Papi Clever na Dorcas cyangwa James na Daniela Kebe na Chance, iyo bafite igitaramo bakibimenya, na bano ba Prosper Nkomezi, amadini, amatorero basengeramo, buriya niyo padiri, niyo pasiteri arangije kubwiriza, arangiza avuga igitaramo cye. Abantu bose bakora babwiriza barangira bari kuvuga igitaramo cye. Muri gospel rero birangira kuvuga ngo ni ubufana cyangwa babikoze kubera ko bakunze umu artiste, bakabikora bumva ari umurimo w'Imana. Niyo mpamvu nyine usanga bano ba artiste ba gospel bajya muri BK Arena ukabona ni akantu koroshye, nyine bari gukora sold out mu buryo bworoshye. Rero njya mbona abantu benshi babigereranya, bakavuga ngo turaprefera uyu nguyu ngo kurenza uyu nguyu. Ndagira ngo mbwire ko abahanzi baririmba secular ni abahustler. Bano batipe ni abahustler. Jya utekereza kuvuga ngo na kuko buri kintu cyose Bushara azakora, ku kintu cyose Melody azakoraho, ikintu cyose Social Mula cyangwa Christopher bazakoraho, bari kuvuga ngo bagiye kwamamaza igitaramo cyabo, nawe uri kureba ino video ndabizi uzabacharginga amafaranga. Abantu bose babacharginga amafaranga kubera ko baba bazi ko, sinzi impamvu bahita bumva, ariko gospel uhita wumva ngo rigufasha, ni umurimo w'Imana. Yego, nibyo, ni umurimo w'Imana, ariko ntimukagereranye rero bano bantu. Abantu benshi njye mbona bari kuvuga ngo duprefere uyu nguyu, nyine abantu bari ku isoko ritandukanye nyine. Kubera iki se nyine utagomba guprefera uwo nguwo? Rero nyine abantu bajya babikora, njye nkabona ku giti cyanjye nkabona birambabaza. Sinzi niba nawe bikubabaza. Ni ahantu bano bantu.